Kajuga ka mutimbura hakuriye mu buriza atinduka iko urubingo ikaba bora kuri Ruganzu Ndori aho yibinanye n'ingabo ze yuburutse abamukurikira barangariza kuri inzogo zonzaga za rubingo maze asanga hari abamutanze abwira nyirurugo ati nyakugira imana umbanze dore iwacu nsize inzoga zibira umbanze ntasanga hari wabanje intango nkaburaho mpera none mubyeye ndebye intore zikomoka hiryo za cyuga kubaziritsi ndebye umubyeyi waje kugana nsanga baye aka kajuga ka mutimbura ntama ndavuga nti ubwo yanyitegereje mbwi icyo gisigo n'igisingizo ukunda umubanzi maze intore zitaza kumurangaza agasanga bawuvunye uruti ndabinginze mu muha umwanya mubyeyi karemera muteze yombi nyakugira imana urumva ko kukubanza twabaguteguje uje dusanga twagusanze tugusanganira maze tukwakira uko twari dushoboye ahasigaye kugira ngo igitaramo cyacu kize